kuko ibitangaza n'abaraguza bakora ibitangaza. Umuntu ashobora kubahumisha akavuga ati ngiye gutema abantu, mukareba yabatemye mukabona amaraso mu kanya gake akabasubiranya igoma. Umuntu yaravuye kwiga ishuri ry'ubucurnyi muri Irani, araza aravuga ati ngiye kubereka ukuntu batema umuntu bakamucamo kabiri none bakongera bakamusubiranya. Yaraturirimbishije avuye muri Irani, nuko afata umupanga, hasi hose hari huzuye amaraso, aho batemeye hari huzuye amaraso, amara byari biteye ubwoba. Namara rasohotse namara turayabona. Kuko ikigaragaza abateka mutwe nuko asengera abarwayi mu rusengero, kandi CHK ihari, Rwa Faisal irahari, Kanombe irahari, Kinyinya irahari, Kibagabaga irahari. Ntavuge ati ndasengera bikibagabaga cyangwa ndasengera aba CHK. Nubwo abantu bose barwaye nibyo, hari urwaye inkorora, hari urwaye umutima, ariko abaje gusenga baracigenza. Ariko hari abantu bamaze imyaka 2 muri CHK. Mu byo wari utubwiye ngo agakiza n'uguharanira kugakorera mbere yuko winjira muri ibyo byose, ibyo nibyo biri budufashe gusobanukirwa agakiza uburyo gakwiriye gukorerwa. Turamenya noneho ni ryari kaba ubuntu, ni ryari bisaba ngo umuntu agakorere. Unesha ni uzambara imyenda yera, nanje sinzahanagura izina rye mu gitabo cy'ubugingo ngo ryari ryagezemo, ahubwo nzamuhamiriza imbere ya Data n'imbere y'abamarayika be. Ubwo aho Yesu ashatse kugaragaza ko yahanagura, ushobora kugata, ko rishobora guhanagurwa muri cya gitabo. Noneho rero tugiye kuganira agakiza no gutsindishirizwa. Icyo ni cyambere. Ariko na Bibiliya bivuga cyane yuko nta mirimo ishobora gutsindishiriza umuntu imbere y'Imana. Bibiliya ikavuga ngo nizo mpamvu bene Data mukimara kwizera mugira umwete wo kongera kukwizera kwanyu kumenya. Kumenya mwongereho ingeso nziza, ingeso nziza mwongereho kwihangana mwongereho kubaha Imana, mwongereho gukunda bera. Nimukora mutyo nibwo mutazasitara. Ubwo ushatse kutubwira ko ibyo bintu Petero yavuze bigeze ndumva ari kuri 5 ari birebana no gukorera agakiza. Haravuga ngo mwicecekere muri mureba agakiza cy'Imana ngo Uwiteka ari bubazanire uyu munsi. Ako gakiza ntabwo ariko turaganira kuri sari, ntabwo turaganira kuri deliverance. Nindi mi ikibazo n'ururimi gutabarwa mu buryo bw'umubiri, ntabwo babyita agakiza. Nuko ara mu gitabo cyo kuva bakoresha agakiza atari byo, bagombye gukoresha vusere delivre. Ntabwo ari agakiza rero ko Abisirayeli bamaze kurokoka amaboko ya Faro ntabwo bakijijwe. Byabaye ngombwa ngo Yesu azana agakiza, kandi azaniye nabo icavu c'umukristo. Ntabwo ari ubukene, icavu c'umukristo ni ibyaha. Abera ubushatse kuvuga n'abantu kuvuga ngo abitorero abakristo bavuye mu byakicana n'abakristo, aba yavuye ku cavu, aba yageze mu bikomangoma, kuko abakristo nibyo bikomangoma bya Kristo. Hari umwana w'ubugingo, hari n'umwana wo kurimbuka. Udashaka nyine niwe wagiye mu ruhande rwo kurimbuka. Ibyo babivuga bishingiye ngo Yesu yarabivuze. Ntabwo Imana yateguye kuzabura ubugingo. Imana yateguye ko abantu bose babona ubugingo, ariko biha umudendezo wo kubwakira guhitamo. Ni hari ukwizera gusanzwe abantu bose bafite ku isi, uretse abadebire, uretse abasazi, ariko kwizera kubanza bose baragufite. Bita foi naturelle. Nuvuga ngo bo bareba mu buryo positive, ntabwo bareba mu buryo negative. Barabati mu myaka 50 Kongo izabigezaho, mu myaka 50 u Rwanda ruzaba rugezaho. Ariko hari igihe muri ya myaka 50 abanyekongo bazaba batari muri Kongo. Tuvuge nk'igihugu ca Ukraine. Mu byo tureba bashobora kuba barakoze gahunda y'ubuzima by'imyaka 20, ariko imyaka 2 igashira batakiri muri Ukraine. Urugendo rwo kubona ubugingo buhoraho ntabwo runyurira mu butunzi bw'iyisi, ariko abakristo nabo ntabwo babuhejweho. Ubuzima bw'isi n'ubutunzi bw'isi Imana ibitanga kimwe, iby'isi ku Mana tubinganyaho abaremwe bose, ariko ubugingo buhoraho niko karusho kubera b'Imana. Abakristo bafite akarusho ku bugingo buhoraho. Niba uzi ko abapagani batagira imodoka, iratana imodoka. Niba uzi ko abapagani batagira amazu, iratana inzu. Ariko niba uzi ko babifite, iratana agakiza. Ubwo ushatse kutubwira ngo rero abavuga butumwa bose bazi ko bari mu muhamagaro nibigishe kubirebana n'agakiza gusa. Nibigisha agakiza, ariko umuntu ushaka ubwami bw'Imana nubwo yabakiza yaca mu nzira y'umubabaro. Umubabaro ubwo ni nguwe kandi akiza. Abantu benshi bazi ko kuba ufite amafaranga, kuko amafaranga niyo azana ubutunzi bwose. Mu gihe cya Revolution Française Abafaransa babakire mu bantu biyahuye batanze umubare, bavuga ko 80% muri bo bari abakire, 20 ari abakene mu biyahuye. Iyo bakora urutonde bati uyiyahuye. Ntabwo abantu babishikira. Yesu azagaruka mu bwiza bwe hari abatarakira. Reka twongeye tugusuhuze wowe nshuti ubana natwe buri munsi kuri kibiganiro bitambuka kuri Iron TV ishakiro ry'ubutumwa bw'Imana. Turakwifuriza amahoro y'Imana, gubwa neza huri,
kandi turasaba Imana kugira ngo ihire imirimo y'intoki zawe, kandi Imana isubize kwifuza k'umutima wawe. Ibinyura Imana ari byo Imana isubiza ku buzima bwawe. Imana rero igumugisha cyane kandi kubw'uyu mwanya ugiye gufata ukurikira ikiganiro, kuko twizeye ko uri bwunguke byinshi, uramenya byinshi, kandi hari aho uri buve ndetse n'aho uri bugere. Turashima Imana. Jewe ukomeje kubagezaho ibiganiro, amazina yanjye uko bisanzwe ni Jean-Luc Ikingeneye, hanyuma turi kumwe na Pastor Mpazibirego. Reka tumwakire agusuhuze, hanyuma twinjire mu kiganiro uyu munsi. Ni Pastor Mpazibirego, ni Pierre, nkora umurimo w'Imana wo guragura abakozi b'Imana. Imana iduhana umugisha. Murakoze. Ya pase, mumeze mute? Murakomeye? Turakomeye, Imana iracaturinze. Uyu munsi twagerageje noneho kubasura, mwajyaga muza kudusura, natwe twabasuye mu rugo ariko dusanze mumeze neza kandi turishimye cyane kuko mwaduhaye ikaze. Murakaza neza. Ya, uyu munsi rero turagatse mu kiganiro cyacu, ariko mbere yuko twinjira mu kiganiro banza dufashe gusenga. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimiye, turaguhimbaje kuri umugira neza, usumba byose kandi uri w'igikundiro. Nta yindi Mana ihwanye nawe, kuko rero waremye isi n'ijuru n'ibirimo byose. Tuje imbere dukomeza ikiganiro cyacu nk'uko bisanzwe, utuyobore, utubere inkomezi, kugira ngo ibyanditswe byera kuko byahumetswe nawe n'amasezerano yawe binyura imitima ya benshi, ababyumva bari mu mpande enye z'isi ahatandukanye, haba mu mahanga yose, barusheho guhindurwa naryo. Tubyambajwe mu izina rya Yesu Kristo, amena. Pase, uyu munsi turagarutse ngira ngo turi kwiga ku bintu 10 bigize doctrine, ari byo twatangiye ubushize. Twageze ku cyakangaye harya? Twageze ku cya 7. Twageze ku cya 7. Ubu tugiye gukomeza ku cya 8. Tugiye gukomereza ku cya 8, agakiza. Aha, mbere yuko twinjira rero kuri ibyo bintu, ngira ngo ugeze kutubwira uti abantu batazi izi ngingo 10 zigize doctrine cyangwa se inyigisho shingiro z'agakiza, ngo bakunda guhuzagurika mu birebana n'agakiza, ndetse n'iyo ari umuyobozi w'idini runaka naho abikora nabi, ugasanga yishe ibintu byinshi kandi azi ngo ari gukora ibintu byiza. Mbere y'uko rero twinjira kugira ngo dukomeze ku ngingo yacu ya 8, ndashaka kugira ngo mbanze nsomere abadukurikiye uyu murongo kugira ngo babashe kumva impamvu tugomba kwiga zino nyigisho, hanyuma Pastor dufashe. Turasoma mu Befeso igice cya 4 umurongo wa 11 ndageza ku murongo wa 14. Wowe udukurikiye turifuza ko wumva aya magambo. Haratubwiye ngo nuko aha bamwe kuba intumwa ze, n'abandi kuba abahanuzi, n'abandi kuba ababwiriza ubutumwa bwiza, n'abandi kuba abungeri n'abigisha, kugira ngo abera batunganirizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana no gukomeza umurimo wa Kristo, kugeza ubwo twese tuzasohora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana, kandi kugeza ubwo tuzasohora kuba abantu bashyitse bageze ku rugero rushyitse rw'igihagararo cya Kristo. Uyu murongo wa 13 ngira ngo wongere usubiremo udukurikiye, kugeza ubwo twese tuzasohora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana, kandi kugeza ubwo tuzasohora kuba abantu bashyitse bageze ku rugero rushyitse rw'igihagararo cya Kristo. Umva rero umurongo wa 14 haravuze ngo kugira ngo tudakomeza kuba abana duteraganywa n'umuraba, tujyanwa hirya no hino n'imiyaga yose y'imyigishirize n'uburiganya bw'abantu n'ubwenge bubi n'uburyo bwinshi bwo kutuyobya. Uyu murongo wa 14 ni umurongo wo kuzirikana ku muntu wese udukurikiye. Ni iyi mpamvu turi kwiga izi nyigisho, ni ukugira ngo tudakomeza kuba abana duteraganwa n'umuraba, tujyanwa hirya no hino n'imiyaga yose y'imyigishirize n'uburiganya bw'abantu n'ubwenge bubi n'uburyo bwinshi bwo kutuyobya. Hanyuma Pastor, ngira ngo mwakomeza kugira ngo dukomeze kujijuka, tureke kuba abana, ahubwo tukure tugire ku rugero rw'igihagararo cya Kristo. Twaganire ku ingingo ya 8 y'inyigisho zacu nzima, inyigisho shingiro z'itorero yitwa agakiza. Uyu munsi ronda baganiriza agakiza. Turabanza gusoma mu Bafilipi igice cya 2 umurongo wa 12, twumva uko hatubwira. Haravuga hati, nuko abo nkunda nk'uko iteka ryose mwajyaga mwumvira
uretse igihe mpari gusa ahubwo cyane cyane ntahari. Mube ariko musohoza agakiza kanyu mutinya kandi muhinda imishitsi. Ririya jambo rikoresha ngo gusohoza agakiza mu zindi ndimi ntabwo ari ugusohoza, kuko mu gifaransa aravuga ngo accomplir. Ijambo gusohoza ni accomplir, ariko Bibiliya y'igifaransa ntabwo yakoresheje accomplir mu gusohoza agakiza, avuga ngo travailler pour votre salut, nuvuga ngo mukorera agakiza kanyu. Bigaragara ko iyo umuntu akijijwe asaba kugakorera. Basi uretse gatoya iryo jambo uvuze rirakomeye, ngo mu gifaransa rivuga ngo iki? Travailler pour votre salut, mukorere agakiza kanyu. Aho ngaho rero hari ibibazo byinshi, kandi ibibazo byinshi ubwo nanone kandi tugarutse kuri wa bandi bigisha inyigisho z'ubuntu butangaje, nubwo tudahakana ubuntu nibwo tugiye gukosora. Okay, mukomeze niba ariho turi bwinjire. Travailler pour votre salut, ngo mukorere agakiza kanyu. Bibiliya y'ikinyarwanda rero yakoresha ijambo ryoroheye yo ngo musohoze nkaho byari bihari. Ariko bitandukanye no ngo travailler mugakorere, none ko hari igishobora kuvuka mu byo mukora none kigatuma gasohora. Biratandukanye rero. Mbere yo kugira ngo ntekereze iki cyigisho cacu c'agakiza, nabanje kuganira n'abantu benshi. Nahamagaye umugaturika ndavuga ntese murakijijwe? Ati turakijijwe. Mubibwirwa niki? Ati iyo umuntu yemera ko Mariya ari umubyeyi w'Imana kandi ntashidikanye ko abasha kudusabira ku Mana tukababarirwa, ati uwo muntu turamwemera nk'aho ari umuntu ukijijwe. Ndabantereka mpamagare n'undi, mpamagara umupantekote, ndabantese murakijijwe? Bati turakijijwe. Mubibwirwa niki? Bati kurya iyo umuntu amaze kubatizwa turamusengera akavuga indimi nshya, bati kitubera ikimenyetso ko uwo muntu yinjiye mu gakiza. Imana imwemera. Imana imwemera. Mpamagara umudivantiste, ntese murakijijwe? Ati turakijijwe. Mutese? Bati turebera ku itegeko rya 4. Iyo umuntu yubahiriza isabato kuko aryo sezerano ry'Imana ridakuka, tumenya ko uwo muntu Imana imwemera. Negera umuhamya wa Yehova, ntese murakizwa? Bati turakizwa. Ikimenyesha abandi ko mukijijwe cyangwa ni ikihe kigaragaza ko mukijijwe? Barabati urareba neza ukitegereza wa muntu utivanga mu nzego za leta, akanga igisirikari, akanga imirimo ya leta, akanga indirimbo y'igihugu, ati uwo muntu niho turebera tukamenya ko uwo muntu Imana imwemera, wa wundi utavanga. Noneho rero bituma ntekereza cyane, ese kuvuga indimi niko gakiza, cyangwa se kuruhuka isabato niko gakiza? Ese kwambara ishapure uramya Mariya niko gakiza? Ese kwirengagiza imirimo ya leta niko gakiza? Bituma ntekereza. Ndatekereza cyane, ndavuga ngo reka mbitegure. Ugiramo inspiration. Ndavuga nti reka ntegura agakiza. Agakiza niki? Agakiza rero ingingo yacu ya 8 igizwe n'ibice 10. Iya mbere turavuga ngo agakiza no gutsindishirizwa. Kabiri noneho turaganira ku gakiza n'ubuntu. Gatatu turaganira ku gakiza no kwizera. Kane turaganira ku gakiza no kwihana. Gatanu turaganira ku gakiza no kubyarwa bwa kabiri. Gatandatu turaganira ku gakiza no kwezwa. Karindwi turaganira ku mbaraga z'agakiza. 8 turaganira ku mirimo y'agakiza. 9 turaganira ku myumvire itandukanye izana ubuyobe mu gakiza. 10 nono turaganira ku mutekano w'agakiza. Ese uri mu nzira y'agakiza yabirinda ati? Niyo ngingo ya 10. Wabirinda ate kugira ngo bitagucika? Kuko biragucika. None mu byo wari utubwiye ngo agakiza ni uguharanira kugakorera. Ego. Mbere yuko winjira muri ibyo byose, ibyo nibyo biri budufashe gusobanukirwa agakiza uburyo gakwiriye gukorerwa. Niho turamenya noneho ni ryari kaba ubuntu, ni ryari bisaba ngo umuntu agakorere. Kubera ko bavuga yuko ariko na Bibiliya bivuga cyane yuko nta mirimo ishobora gutsindishiriza umuntu imbere y'Imana. Bibiliya ikavuga ngo muri ako gakiza mwongereho ibi, mwongereho ibi, mwongereho ibi. Igituma babivuga muri Petero ya 2 igice cya 5 aravuga ngo nizo mpamvu bene data mukimara kwizera mugira umwete wo kongera kukwizera kwanyu kumenya. Kumenya mwongereho ingeso nziza. Ingeso nziza mwongereho kwihangana. Kwihangana mwongereho kubaha Imana. Kubaha Imana mwongereho gukunda bera.
nimukora mutyo nibwo mutazasitara. Petero ya kabiri igice cya mbere umurongo wa 5. ubwo ushatse kutubwira ko ibyo bintu Petero yavuze bigeze ndumva ari kuri 5 ari ibirebana no gukorera agakiza? Nabyo biri mu gukorera agakiza, turavuga n'ibindi byinshi. Agakiza ubwo ugiye kutwereka uburyo kugira ngo umuntu agasohoze neza nuko aba yagakoreye. Nuko aba yagakoreye ariko yagahereye ubuntu. Iyo mirimo yo kukarinda ngo katagucika niyo bita kugakorera. Si ubundi birashoboka ko kagucika? Yebye karagenda neza. Abantu benshi ntabwo babyemera ko agakiza gashobora kugucika. Karagenda. Okay, twagiye. Ibyahishuwe 3 umurongo wa 5 aravuga ngo unesha ni uzambara imyenda yera. Nanje sinzahanagura izina rye mu gitabo cy'ubugingo, ahubwo nzamuhamiriza izina rye imbere y'Data n'imbere y'abamarayika be. Unesha ni uzambara imyenda yera, nanje sinzahanagura izina rye mu gitabo cy'ubugingo ngo ryari ryagezemo, ahubwo nzamuhamiriza imbere ya Data n'imbere y'abamarayika be. Ubwo aho Yesu ashatse kugaragaza ko ko ushobora kugata, ko rishobora guhanagurwa muri cya gitabo. Noneho rero tugiye kuganira agakiza no gutsindishirizwa. Icyo ni cyambere. Agakiza abantu bakumva mu buryo butandukanye. Turebye nk'igitabo cyo kuva hariya ku bice 14 utangire ku murongo wa 6 ku murongo wa 14 avuga ngo mwicecekere muri bwibonere agakiza cy'Imana bari kubwira Abisirayeli bava mu Egiputa. Haravuga ngo mwicecekere muri mureba agakiza cy'Imana ngo Uwiteka ari bubazanire uyu munsi. Ako gakiza ntabwo ariko turaganiraho. Turaganira kuri sari, ntabwo turaganira kuri deliverance. N'indimi ikibazo n'ururimi. Ubushatse kutubwira ko agakiza Mose yabwiye Abisirayeli kandi ko byanabasoyeho tubizi kandi agakiza karibana na deliverance. Irani deliverance ntabwo ari salut. Ni deliverance. Ni deliverance kuvuga ngo agiye kugwa mu mazi mufasha akaboko ntakiguyemo. Iriya ni deliverance. Ubushatse kutubwira mu Kinyarwanda bakoresheje rimwe, kuko urabona Mose yaravuze ngo mwitinya mwihagararire gusa mureba agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi. Iyo ni deliverance, ni ugutabarwa. Kuko Abanyegiputa mwabonye uyu munsi tuzongera kubabona ukundi. Uwiteka ari warwane na mucecekere. None biri Imana yakoze ku nyanja itukura ku Isiraheli. Ushaka kutubwira ngo ni deliverance Imana yabakoreye. Ni ugutabara mu gihe gito. Mu ruhande rw'umubiri. Ni ugutabara mu ruhande rw'umubiri kuko bari bakurikiwe n'ingabo za Farawo. Ubwo hari kandi gakiza ugiye kutubwira karenze. Ndababwira agakiza. Sinzi icyo ugiye kutubwira ko natwe twaratabawe. Agakiza gahindura umuntu noneho. None umuntu wizeye se ntabatabawe. Ni ukuvuga ngo gutabarwa mu buryo bw'umubiri ntabwo babyita agakiza. Ni uko hari mu gitabo cyo kuva bakoresheje agakiza atari byo. Bagombye gukoresha vous serez délivré, échappé du danger, kuvuga ngo umuntu azarokoka icyago. Ntabwo ari agakiza ariko Abisirayeli bamaze kurokoka amaboko ya Farawo ntabwo bakijijwe. Byabaye ngombwa ngo Yesu azana agakiza kandi azaniye nabo. Aho ndi buhagaruke cyane kuko nibyo bigezweho muri iki gihe. Ubwo butumwa ni bw'abantu benshi bakunze. Nicyo kibazo. Kandi ni nabwo bwemewe, kari bwo bukwiye kuvugwa ngo abantu bakanezerwa. Nizo mpamvu hari ibinyoma baje bashira mu itorero. Bavuga ngo Imana yamukuye ku cavu imwicazanya n'ibikomangoma. Bagasobanura ngo n'umuntu hari umukene utagira imodoka, utagira inzu, none Imana ikaba yatabaye, akaba afite icumbi, akaba afite imodoka yo kugenderamo. None pasi aho se agakiza Imana yamuzaniye. Oya, ntabwo ari agakiza, ni ubukire. None icyo kintu uvuze wagibuza gute na biriya Abisirayeli bakorewe ku nyanja itukura? Ndi kuvuga ngo ni kimwe kuko byose byerekeye umubiri. Ni ubutabazi bw'umubiri. Noneho rero icavu c'umukristo ntabwo ari ubukene. Icavu c'umukristo ni ibyaha. Biratandukanye ibyo ndavuga. Abafite ubuyobe bibwira ko icavu c'abakristo ari ubukene. Nge ndavuga ku cavu c'abakristo nk'ibyaha. Noneho kwicarana n'ibikomangoma ukicarana n'abera b'Imana. Abera ubushatse kuvuga n'abantu. Kuvuga ngo abitorero. Abakristo. Bavuye mu byakicarana n'abakristo, aba yavuye ku cavu, aba yageze mu bikomangoma kuko abakristo nibyo bikomangoma bya Kristo. Okay. Ubwo twagiye kwerekana agakiza kanyako. Kariya kubutabazi bw'umubiri tweretse ngo ni deliverance Imana ikorera abantu. N'ubutabazi bw'umubiri.
nabise nibwo Imana yabatabayemo ku nyanja nibwo itukura. Imana yabatabayemo kuko umukristo yaba akennye umunsi ari muri rigore ejo akagira imodoka yamara agatanga ubuhamya ngo Imana iratabara ngo narindi ku cavu, ariko ico cyo ni ikinyoma mu itoro, ntabwo ari ku cavu, ahubwo icavu ni ibyaha. Okay, twagiye. Agakiza no gutsindishirizwa rero, buriya Kristo abambwa yatsindishiriza abantu bose, agakiza kaziye bose. Ni ukuvuga ngo ufite ikibazo n'utararambuye amaboko ngo yakire, ariko igitambo cya Kristo cyakozwe rimwe kandi ku bantu bose. Nta nizo mpamvu ijambo ry'Imana muri Yohana igice cya 3:16 turarisubiramo nk'uko bisanzwe, ngo kuko Imana yakunze abari mu isi bose byatumye itanga umwana w'ikinege, nuvuga ngo yakunze bose idasize n'umwe, kugira ngo uwizera wese atarimbuka. None uwarambuye amaboko ntabwo arurokoka wese, ahubwo nuwemeye kurambura amaboko akizera akakira. Ariko gutsindishirizwa ni ukwa bose, ntiyaba kibaraho ibicumuro. Nuvuga ngo kurimbuka k'uwo muntu kurahagaze, ni ukuvuga ngo gutsindishirizwa kurahari, hasigaye noneho urabyemera. None se pase, ubwo urumva ni ngombwa kubyemera? Se kubyemera ushatse kuvuga niki? Ni ukubyemera, agahisa ntabwo ari agahato. Zangibwa Imana yaremanye umuntu umudendezo no guhitamo. Imana iracawubahirizana n'uyu munsi wa none kugira ngo idasubiza abantu mu bubata. Iri jambo uri kuvuga aho ni ntiwaba ugiye gutuma abantu bose bari mu isi koko bavuga ngo twese Imana iratwemera, kuko hari abantu benshi bakunda kuvuga ati twaratsindishirijwe, ibindi dusabwa ni ibihe? Ibyo dusabwa ni ukwakundi gukorera agakiza no kukabumbatira kugira ngo katagucika. Ndavuga ku bantu uriko batarizera, bo baravuga ngo turizera iki kandi byararangiye umwami yarabirangije. Oya, ni ukuvuga ngo nadakora azarimbuka. Kwizera bisobanura iki? Kwizera bisaba ngo kumenya udashidikanya ibyo utareba ko ari ukuri, niko bisobanura. Ubwo turagaruka ku ijambo uvuze ngo bose baratsindishirijwe, basigaye kubyemera, kubyakira. Yego, ngo ntibarambura ngo bakire. Icyo ndi kukubaza ni iki? Ni ngombwa ngo barambure kandi uwabatsindishirije yarabirangije kera? Nibyo, yarabirangije, nta deni yasigayemo. Ideni ryasigaye mu ruhande rwacu kubwo kutakira. Niko ijambo rya Imana rivuga, kugira ngo uwizera wese atarimbuka, utizera arimbuke. Niyo gahunda y'agakiza. Ubwo none yaragakiza no gutsindishirizwa ni ubuntu. Ijambo ry'Imana muri Baroma ibice 3 umurongo waho wa 23 kugeza kwa 24 haravuga ngo bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana, ngo ariko dutsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibiduhereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo nta deni Yesu yasigayemo. Narizo mpamvu iri jambo ryanditswe muri Petero 2 hariya ibice 3 umurongo wa 9 havuga ngo ntabwo Imana itinze isezerano ryayo nk'uko bamwe batekereza ko iritinza, ahubwo itegereza yihanganye ngo hatagira n'umurimbuka, ahubwo ngo abantu bose bihane. Gutinda kwayo ni ukugira ngo itugirire neza, abantu bihane kugira n'umurimbuka. Ariko kwibwira kw'Imana n'ubushake bwayo ntabwo abantu babishikira. Yesu azagaruka mu bwiza bwe hari abatarakira, nuvuga ngo hari abazarimbuka n'abazakizwa. Ubujeze gutwereka ko hari abantu bazarimbuka. Aho ni waba ushatse kugaruka ku bantu bamwe nigeze kugenda numva, kandi n'ubu barahari benshi bavuga ngo hari umwana w'ubugingo, hari n'umwana wo kurimbuka. Udashaka nyine niwe wagiye mu ruhande rwo kurimbuka. Ibyo babivuga bishingiye ngo Yesu yarabivuze, bakavuga ngo niba Imana yarateguye ko uzabona ubugingo ntacyo wahinduraho, kandi Imana yarateguye ko uzarimbuka ntacyo wahinduraho. Ntabwo Imana yarabiteguye. Ntabwo Imana yateguye ko uzabura ubugingo. Imana yateguye ko abantu bose babona ubugingo, ariko biha umudendezo wo kubwakira guhitamo. Nico nasobanuye kare, nikorera jambo risobanura. Imana yabahaye umudendezo wo guhitamo, ntabwo yaguhata ngo mbese kukiwanze. Ariko kuko izi byose nizo mpamvu ivuga ku bana bo kurimbuka, kuko izi ko bazananga. Kuri kumenya byose, ikamenya n'igihe kizaza, ikamenya kuzanga, niko kuvuga ngo hazabaho umwana wo kurimbuka. Ariko kutakira, dutanze n'urugero rwa Yuda. Yuda yari mu 12 bose babagenda Yesu akora umurimo w'Imana, nta bamurushije gukora. Hari abamurushije se?
yarakoze nawe ariko Yesu avuga ngo umwana w'umuntu aragambarirwa nk'uko byanditswe kuri we, abigishwa uko ari 11 bose basubiye mu magambo bavuga ngo mwami ninje, araceceka. Undi ati mwami ninje, araceceka. Undi ati mwami ninje, araceceka. Uko ari 11 bose barahetura bavuga ngo mwami ninje. Yuda yari yamenye ko bamutaruye, aravuga ngo mwigisha ninje, ntabwo yavuze ngo mwami ninje ngo yigana abandi. Urumva atandukanye n'abandi. Suko Yesu yari adashaka ko akizwa mu bandi, icyabigaragaje nuko atanga igaburo ntabwo yamuheje. Kubera iki uvuze ngo ntabwo yavuze nk'abandi? Kuba bamwe baravuze ngo mwami nigiye, wakavuga ngo mwigisha nigiye, wenyine kanushatse kutwereka ubwo nirihe? Nuvuga ngo ko yamenye ko bamuvumbuye, bamumenye, yaravuze ati kandi ibi bintu bizamenyekana bicire no mu rubanza. Ariko kugira ngo nzaburane ngo nishe umwami, nangwa no kugira ngo nzaburane ngo nishe umwarimu, kwari ukugabanya ubukana bw'icyaha. Kuba nawe yavuzemo, ariko yari abizi ko yavumbuwe, yarazi ko yavumbuwe, ariko amafaranga yari yarangije kubika abatambyi, abona ko barani bamara kumwica ikibazo kirakemuka. Ese buriya Yuda yarafite intego yo kwesa apfa, cyangwa ahubwo yashakiraga amafaranga gusa? Yuda yashakaga amafaranga, ariko umugambi w'Imana uramuyobera. Umugambi w'Imana waramuyobeye. Yesu yaraje gucungura kugira ngo ubushake bw'Imana busohore. Watekereza ko arakoresha imbaraga Yuda muziho akabadanira, none y'amafaranga akayunguka. Agiye kugira ikibazo, Yesu abaremeye ngo bamubambe, noneho atari byo yari yateguye. None pase nuko rero uti abantu bose Yesu yarabatsindishirije, atari ko kugira ngo bagirirwe ubwo buntu cyangwa se basohoze icyo kintu, nuko babyakira bakabyizera. Nizo mpamvu nakoze zirangingo ndazivugaho. Aha rero biradusaba kugira ngo usobanurire abantu kwizera icyo ari cyo n'agaciro ko kwizera. Sindabigeraho. Yego. Navuze ngo turaganira ku gakiza no gutsindishirizwa. Yego. Ubwo ndavuze ngo Yesu yapfiriye abantu bose, isi yose. Noneho turajya ku gakiza n'ubuntu. Hariya mu Baefeso igice cya 2 ku murongo wa 8 n'uwa 9 haravuga ngo twatsindishirijwe kubw'ubuntu, kubwo kwizera. Ntabwo byaturutse kuri twe kuko ari impano y'Imana, ntibyaturutse no ku mirimo yacu kugira ngo hatagira uwirarira. Abaefeso 2 umurongo wa 8 n'uwa 9 niko havuga. Tugeze ku gakiza n'ubuntu. Noneho rero nuvuga ngo kukabona ntabwo twaguze, ariko noneho tugiye kukarinda kugira ngo tuzabashe kugasohoza. Rya jambo Paulo yavuze ngo kugira ngo mubone uko musohoza, aravuga ngo bene data abo nkunda, uko mwumviraga mpari ariko cyane cyane ntahari, muba ariko mukorera agakiza kanyu mutinya muhinda umishitsi. Ni ukuvuga ngo abantu bubahaga Paulo, Abafilipi bubahaga Paulo ahari, noneho bamwe yamara kugenda bagasuzugura bakagayibye, yagaruka bagaca bugufi. Ariko bamwe muri mwe bakaba batinya abana, umutima uhana niwo mwiza, tuje turubaha Paulo ahari cyangwa adahari. Arabimenya rero ko bari kuje izo mpaka, aravuga ati bene data uko mwajaga mwumvira mpari ariko cyane cyane ntahari. Cyane cyane ntahari. Imana rero tuje tuyikorera twemera kwitureba, kuko hari igihe twihisha abantu, ariko tuje dukorera Imana tuzi kwitureba, aho kugira ngo yihishe abantu ntaco bimaze, kuko Imana ikureba aho uri hose. Abantu benshi rero bakuriye mu guhisha abantu. Nico Paulo yangaga. Ntabwo wasohoza agakiza ari igihe ugihisha abantu, ko nta wahisha Imana, ukanga gukora amahano abantu bakureba, ariko abantu baba ugakora byiza, ariko ya mahano wakoze batakureba, Imana ikaba yayabonye ikayandika. Niho abantu bagirira ikibazo. Ushize ndibigira ko twanize ngo Imana ireba hose, buriya doctrine. Ubwo rero ubuntu nubwo yari ingingo kangahe harya? Iyo ngingo Imana ireba hose yari ya 2. Imana turi kwiga ku theology. Theology buri theology. Yego. Imana ireba hose. Ubwo rero ko Imana ireba hose, twe kwirirwa duhisha abantu. Niba uri umunyabyaha byerure ubwire n'abantu, wenda bagufashe.
ariko wibahisha kuko Imana ikureba. Hariya rero agakiza n'ubuntu nico bishaka kuvuga, ni ukuvuga ngo nta kiguzi twatanze, oya, ahubwo hari ico dukora ngo tugakorere ariko tutarakaguzi. Gatatu rero tugiye kuganira ku gakiza no kwizera. Maze uretse gato, agakiza n'ubuntu ariko hari icyo dukora kugira ngo tugakorere. Yego, mikrofone ndagira ngo umuntu hari icyo dukora. Nk'icyo dukora ubwo ni nk'ikihe? Ni ukuvuga ngo ni kiriya wari ugezeho no kwizera. Nicyo rero igiye kugeraho. Ariko noneho gukorera agakiza ni ukuvuga ngo kwihana, kutumvira Imana, tukihana, kwinangira. Ijambo ry'Imana niryo riravuga ngo bisohoza agakiza, bisohoza agakiza. Kwihana, kutumvira Imana bisohoza agakiza. Ni ukuvuga ngo niba tutumvira Imana twihana uko kutumvira Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo bisohoza agakiza. Ariko kutihana, kutumvira Imana bizana urupfu. Ubwo kwihana niko kugakorera se? Ni ukuvuga ngo kwihana biri mu gukorera agakiza. Kuko n'abakristo nabo basabwa kwihana, ntabwo ihana abanyabyaha gusa, n'abakristo barihana. Aho rero niho turi bugaruke kuri babandi b'ubuntu nanone bavuga yuko nta mukristo wongera kwihana, yihana rimwe biba bihagije iteka ryose. Ni ukuvuga ngo ni ukutabyumva rero. Twagiye agakiza no kwizera, ubwo niho tugeze ku gakiza no kwizera. Iyo ni ingingo ya gatatu. Kwizera twavuze ko ari ukumenya udashidikanya ibyo utareba ko ari ukuri, kuduhamiriza ko ibyo tutarageraho ari ukuri. Ariko kwizera abantu bavuga kurimo ibice bitatu. Hari ukwizera gusanzwe abantu bose bafite ku isi, uretse abadebire, uretse abasazi, ariko kwizera kubanza bose baragufite. Bita foi naturelle. Umuntu wigisha abana yararangije kumenya ko bazamufasha, umuntu agahinga yararangije kumenya ko azabirya, umuntu akorora azi ko azanywa amata, akagura inyana nto azi ko izakura akayinywa amata kandi atazi ko ashobora gupfa mbere yo kugira ngo ibyare. Afite kwizera. Kwizera kugira ngo wige uzabona akazi, ushobora kwiga ugapfira mu ishuri kuko hari benshi bagwa mu ishuri turabizi, ariko ukaba ufite kwizera ko niwiga bizagufasha kandi uzi ko hari abapfira mu ishuri. Uko kwizera ni uko abantu bose babyita mu Bibiliya foi naturelle. Kenshi bikunze gupfana abantu. Abo mu rubyaro rwano baravuga ngo twiyubakire inzu y'amatafari izamuke igere ku ijuru, babyumvikanaho. Ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana imanurwa no kureba iyo nyubako. Bari barunze amatafari barayagerekeranya, batekereje ko baragera ku ijuru. Uko ni ukwizera gusanzwe. None pazi ibyo urabihuza ute nyine n'irivuga butumwa rigezweho twaryita ngo ni prosperity gospel. Ivuga butumwa rishingiye ku kwizera kw'ibifatika by'umubiri. Ariho usanga mu bihugu bitandukanye, haba muri Afurika cyane Afurika. Nibyo ngiye kuvugaho. Afurika izinyigisho zirahari cyane, muri Amerika zirahari cyane. Ubutumwa buza bushishikariza ko abantu bizera ibifatika. Trebye. Mu buvanga Abamerika ntabwo ari nkurogoye. Abamerika bakora gahunda y'ubuzima y'imyaka 50. Baga bati mu myaka 50 tuzaba tugeza aha. Uko kwizera ni ukwizera bita foi naturelle. Hari igihe bisohora cyangwa muri myaka 50 hakaba intambara, bya byiringiro na babantu bakaba batakiriho, wenda n'izina rya ca gihugu rikaba ritakiriho. Nuvuga ngo bo bareba mu buryo positive, ntabwo bareba mu buryo negative. Barabati mu myaka 50 Kongo izabigeza aha, mu myaka 50 u Rwanda ruzaba rugeza aha. Ariko hari igihe muri ya myaka 50 abanyekongo bazaba batari muri Kongo. Ibyo ntibabitekereza. Tuvuge nk'igihugu ca Ukraine, mu byo tureba bashobora kuba barakoze gahunda y'ubuzima by'imyaka 20, ariko imyaka 2 gashira batakiri muri Ukraine. Uko kwizera ko kuratsindwa niho navugiye gutsindwa kwabo. Imana yamanuye no kureba iyo nyubako ibayo by'indimi, kuko ntaho kwari ukwizera gushingiye ku Mana, byari ibyiringiro biri muri bo byo gusoza intego yabo y'abantu. Noneho rero kwizera kwa kabiri ni ukwizera ibitangaza.
urihuse ntabwo ibyo nashaka kubazamo muri icyo kintu bisobanuriye. yego nari nkubwiye nti ivugabutumwa ryinshi ririho mu rwego rw'isi kuko umaye nuza plani z'ibihugu bo bitegurira akavuga ngo mu mwaka uyu n'uyu. ndavuga none muri evangelization, ubwo ni ubuyobe iyo bazanye ibyo muri evangelization, kuko muri Amerika amadini uzasanga hari amatorero akomeye mu rwego rwo hejuru afite umuntu wigisha kuva mu gitondo nimugoroba yigisha ku kwizera gusohoza iby'umubiri gusa, agafata biri agasoma nko muri Yesaya hariya jambo rivuga ngo nta ntwaro bacure kurwanya izagira ikigutwara, agatangira gusobanura izo ntwaro, kari ubugambanyi mu kazi, kari abagutega nijoro, agasobanura akavuga ati ariko ijambo ravuze ngo ntacyo bizagutwara, ati kandi ubyizera, akagushikariza kwizera icyo kintu. ikindi uzanyura mu mazi ntazagutembana, uzaca mu muriro ntuzasha. bakazana n'iriya mirongo twaza dusoma Mose yabwiye Abisiraheli, agasobanura amateka y'Abisiraheli ku nyanja itukura, akabwira abantu ati Imana twizeye, Imana ishobora byose, mutere haleluya. ugasanga nizo nyigisho ziriho. nibyo ndi kuvuga rero ko izi nyigisho deja n'igihe none asoza abwira abantu ati birashoboka ko intwaro zakugezeho biturutse kutizeye, birashoboka ko inyanja iri imbere yawe ukabona yaranze kuvaho igihinda nk'uko Abisirayeli yari iri imbere yabo. tugiye gusenga, haguruka ubyizere, wizere ko Imana ibivanyeho. ese ibyo ubwo nibwo buryo bwo kwizera? ubu butumwa bupfuye, ubwo ni ubutumwa bw'itoro bupfuye. ndikundi nababwiye nubango ubutumwa bw'Imana ntabwo ari bwo kurenganiza ubukire bw'abantu. ubutumwa bw'Imana Yesu Kristo amaze gutoranya bari 12 birango nkubwira ukuri kw'ijambo ry'Imana. uwishwe n'urupfu rusanzwe nka Yuda wiyahuye na Yohana wishwe n'imbe hari muri Efeso, mu gitabo niko havuga, avuye mu kirwa cy'Ipatima, abandi bose 10 bishwe urupfu rubi. nibo bakoreye Yesu ba mbere, nibo bagendanye na Yesu, nibo batubyaje ubutumwa bwiza, nibo batanze ubutumwa bubyara itorero, ariko nta butunzi na bumwe bapfuye bafite. urupfu rwa Stefano yishwe n'abapagani igihe bamuteraga amabuye, avuze ibya Yesu Kristo, ijuru rirakinguka, abona Imana mu bwiza bwayo n'umwana w'intama mu cubahiro cy'iburyo bwa se, baragumbya batera amabuye, Imana iraceceka na Yesu Kristo araceceka, kugeza igihe Stefano yagiye kuva mu mubiri, aravuga ngo Mana bababarire kuko batazi ico bakora. abapagani barasigara bishe umukiranutsi w'Imana wera, Imana irabyemera. rero urugendo rwo kubona ubugingo buhoraho ntabwo runyurira mu butunzi bw'iyi si, ariko abakristo nabo ntabwo babuhejweho. ariko ntariyo nzira yo kwereka abantu, kuko abapagani bakize kurusha abakristo. kugeza na n'uyu munsi wa none ugiye mu mujyi ukabara kabo tuyasengeraho none se amatorero atemera Yesu Kristo hari ubwo tubarusha gukira? oya. tubarusha ubuzima bwiza? oya. ubuzima bw'isi n'ubutunzi bw'isi Imana ibitanga kimwe ku bantu bose, byanditswe muri Matayo 5:43. haravuga ngo mwumvise ko byavuze ngo ukunde mugenzi wawe ariko wanga umwanzi wawe, ariko njewe ndavuze ngo ukunde umwanzi wawe, musabira ababarenganya, kugira ngo mwitwe abana ba So wo mw'ijuru, ngo kuko ubwe avubira imvura ababi n'abeza, abakiranutse n'abakiranirwa akabamurikirishira izuba. mwe mukiranuka nk'uko So wo mw'ijuru akiranuka. iby'isi ku Mana tubinganyaho abaremwe bose, ariko ubugingo buhoraho niko karusho kubera b'Imana. abakristo bafite akarusho ku bugingo buhoraho, naho guhiga mu mafaranga Imana izabibaha mwembi. yaba umupagani udasenga azayagira, yaba umukristo usenga azayagira, ariko icyo umukristo azabura ni ikizanwa n'agakiza turabona imbere. abura amahoro muri bya bintu afite. icya kabiri, abura umunezero. usomye muri Yesaya 48:22 haravuga ngo nta mahoro y'abanyabyaha ni Uwiteka Nyiringabo avuga. ni ukuvuga ngo arabibona ari byinshi ariko akabiriramo kuko bitamunyura.
ariko umukristo wihannye iyo agize ubutunzi agira kunyurwa, akagira amahoro, akagira umutekano wo mu mutima, noneho akarusho bigahinduka ubugingo buhoraho. icyo twari dukwiriye kwiratana rero ni icyo abapagani badafite. niba uzi ko abapagani batagira imodoka, iratana imodoka. niba uzi ko abapagani batagira amazu, iratana inzu. ariko niba uzi ko babifite, iratana agakiza. ubwo ushatse kutubwira ngo rero abavugabutumwa bose bazi ko bari mu muhamagaro ntibigishe kubirebana n'agakiza gusa, ntibigisha agakiza. waba umukene ukizwe uve mu byaha, waba umukire ukizwe uve mu byaha, waba umusore uve mu byaha, aba aricyo bigisha. kandi n'abagiye baba bahanga mu bushakashatsi se bagaragaza ngo ubwami bw'Imana burangwa n'ibyo byose. ndi kuvuga ngo twese tubifiteho uburenganzira, turabyemerewe. abakristo bemerewe ubukire, n'abapagani bemerewe ubukire. nta nicyo gitanga itandukaniro ngo wakize kurusha uyu ngo nibwo mpamvu wegereye Imana. ubwo rero ubutumwa bwose bwigishwa bushingiye ku by'isi gusa, zero. niba butavuga iby'agakiza, iby'agakiza ni ibihe? ni ibi turimo kuvuga, ni ibi byanditswe mu byakozwe n'intumwa ibice 12 umurongo wa 22. havuga ngo bakomereza guhumuriza abigishwa babahamiriza ko niba bashaka kwinjira mu bwami bw'Imana bagomba kwemera guca mu nzira y'umubabaro. tugomba kwemera ibyo tugakira, ariko umuntu ushaka ubwami bw'Imana nubwo yabakize yaca mu nzira y'umubabaro. umubabaro ubwo ni nk'uwe kandi akiza abantu, bavuga ukuri agatotezwa. abantu benshi bazi ko kuba ufite amafaranga, kuko amafaranga niyo azana ubutunzi bwose, bazi ko nta wundi mubabaro waca. oya, umubabaro urahari, kuko abiyahura, nasomye agatabo mu gihe cya Revolution Française. abafaransa b'abakire mu bantu biyahuye batanze umubare, bavuga ko 80% muri bo bari abakire, 20 ari abakene mu biyahuye. iyo bakora urutonde bati uyiyahuye ameze ate, uyiyahuye ameze ate. ni ukuvuga ngo 80% abiyahuye bari abakire. ubwo kucyiyahura afite amafaranga? ni uko amafaranga adatanga amahoro. amafaranga ntatanga amahoro, amazu ntabwo atanga amahoro, uburiri bwiza ntabwo butanga ibitotsi, farumasi, imiti myinshi ntitanga ubuzima. ni ukuvuga ngo amahoro y'ukuri atangwa na Yesu. Yesu yarayavuze, aravuga ngo mutandukanye amahoro ntanga n'ay'abantu batanga. muri Yohana 14 ku murongo waho wa 27 yaratubwiye ngo mbasigiye amahoro yanjye ndayabahaye, ngo ariko sinyatanga nk'abisi. abisi batanga amahoro y'igihe gito mukanezerwa, ariko nje ntanga amahoro y'iteka ryose, mbasigiye amahoro. niko Yesu yavuze. yabonye ko abantu benshi binjiye mu mahoro y'isi kugira ubutunzi, arabatereka bitandukanye. ndagiye ngiye kwa data, ariko mbasigiye amahoro, ariko sinyatanga nk'abisi. muzarenganwa, muzatotezwa, babampora. kandi muri Matayo 5 umurongo ariya wa 11 aravuga ngo nibabatoteza bababeshere ibibi byinshi babampora, muzanezerwe kuko ingororano zanyu zaba ziri kurushaho kwiyongera mu ijuru. bazabatoteza babampora. nizo mpamvu basigiye amahoro atandukanye n'ay'abantu batanga. nuko agakiza no kwizera, wari uri kutubwira ngo kwizera duhuraho tugeze ku kwizera abantu bose. niko nsobanuye, niko wari uri gusobanura. kwa kwizera bavuga ngo tuzagera ku mishinga iyi n'iyi, proje zacu zizasohora, nziga ndangize, mbone diplome ihanitse, saba akazi muri leta, ntegeke. ni ukwizera usanzwe. uko kwizera ni ukwa bose, niko navuze. ko abakristo benshi baba bashaka ko nyine ubigisha muri ubwo buryo, ngo ubigishe nyine ku by'isi, ubereka ko nyine bakwiye kubyizera ko Imana izabibaha, kandi utweretse ko uko ibi ari ibintu Imana yageneye. oya, ni ikinyoma kigaragara. nawe uri mukuru mu myaka ufite, iyo ugereranyije abapagani n'abakristo ubona se turusha abatizera Yesu gukira? Yesu ubuzima bw'abakristo burusha ubw'abisilamu kuba bwiza nubwo batemera Yesu. twagiye ku ntambwe ya kangahe? oya, turacari kwizera. ingingo ya mbere yo kwizera ni ukwizera gusanzwe twese dufite. abakristo barabigira, ntabwo ari bibi. kuvuga ngo reka ndongore nzagira abana ntabwo ari bibi. nubwo ubuzima busanzwe, nubwo rimwe urongora umugore akabingumba, ariko utari warabitekereje. ubundi umugambi wo kurongora bamwe ntabwo ari bose, ariko kuko abo ni Abanyafurika. abazungu bo barongora bamwe bashaka igitsina, abandi bashaka abana, bagatandukana, abandi ntibarongore. ariko twe Abanyafurika iyo ufashe intego ngo ugiye kurongora, akenshi baba bashaka abana.
nubwo bose batabona abana cyangwa n'uwababonye bagapfa. Kwa kwizera gusanzwe kukabana ko kurapfuye. Kwizera kwa kabiri rero ni ukwizera ibitangaza. Uko kwizera kuboneka mu Wakorinto wa mbere ibice 12:8 kugeza kwa 11 aho bavuga impano. Bamwe bahawe impano zo kumenya, abandi bahabwa impano z'ubwenge, abandi bahabwa impano zo kurondora, abandi bahabwa impano zo gukora ibitangaza, abandi bahabwa impano zo kwizera, abandi bahabwa impano zo gusengera abarwayi, abandi bahabwa impano zo guhanura, abandi bahabwa impano zo kuvuga indimi, abandi bahabwa impano zo gusobanura. Iriya mpano yo kwizera ntabwo ari ukwizera nashatse kwigisha mu gakiza. Oya, kuri kwizera ni ukwizera kw'ibitangaza. Kuko ibitangaza n'abaraguza bakora ibitangaza. Umuntu ashobora kubahumisha akavuga ati ngiye gutema abantu, mukareba yabatemye mukabona amaraso mu kanya gake akabasubiranya. Byarabaye muri 81 nari ndi mu 5 segonderi Igoma. Umuntu yaravuye kwiga ishuri ry'ubucurnyi muri Irani, araza aravuga ati ngiye kubereka ukuntu batema umuntu bakamucamo kabiri none bakongera bakamusubiranya. Yaraturirimbishije avuye muri Irani, nuko afata umupanga, umuntu aryama hasi aramutema muca kabiri, amaraso twarayabonye, turabibona neza muri 80. Ico gihe kwari kwishura amazayira 5. Yarahwanye n'icupa rimwe rya byeri ico gihe. Nari ngikururaho. Wari ugikura kabye. Naraho ndavuze ndahombye ariko iri cupa ryose ra. Kugira ngo urebe. Arambika umuntu hasi. Muri 81 kwa Instigo. Mu kigo cyitwa nguki? Instigo Igoma. Noneho rero umuntu yavuye muri Irani kugira ngo azatwereke ukuntu bashobora gutema umuntu bakamucamo kabiri bakamusubiranya. Umuntu aryama hasi. Wa muntu uvuye muri Irani asaba umupanga kandi watsajijwe n'abandi. Baravuze batireka umupanga utsazwe n'abandi batagira ngo wenda babyumvikanyeho. Barawuzana ariko arateba turabibona. Uwo muntu nuwo bari bazanye ariko. Uwo muntu ni umuntu waruraho tuzi neza. Aremera kabimukorera se? Aremera kuko twari mu kigo. Baravuga bati na amafaranga. Uso umuntu yari kwemera gutemwa we? Aremera. Bamwe bari bazi ko bitarashoboka, abandi ariko yaraziranye nabo nubwo yari wigoma. Ariko nuko araryama. Aratema abantu bamwe bariruka ngo bitabazababarwaho, batababaza umuntu. Ariko ibihangange birakomera. Nawe urahaguma? Ndarahaguma ndavuga ngo reka ndebe. Aratema, umuhoro urasesera, cyakora wundi ntiyataka. Nico narebye ntiyataka. Abacitsemo kabiri. Hasi hose hari huzuye amaraso. Aho batemeye hari huzuye amaraso. Amara byari biteye ubwoba. Namara rasohotse urabibona? Namara turayabona. Noneho atwigisha indirimbo yo kuvuga ngo hari ikigirwamana cyo muri Irani bajaga barasenga cyitwa ngo Mazida. Noneho Mazida yize bari n'imodoka zitwa bandikaho ngo Mazida ngo nizakoreye muri Irani. Ngo ni izina ry'ikigirwamana cyo muri Irani. None aravuga ngo Cafe Mazida ngo tuye turasubiramo tukavuga ngo Cafe Mazida twese. Nuko abafashe isigareti abarasha umwambi w'ikibiriti aratumura arakurura umwotsi ageze aho abawutumingiye ngo twese umwotsi utwikira wa muntu. Wa mwotsi utangira gushira gake uza gushira wa muntu yabaye muzima. Bazi ibyo bintu warabibonye n'amaso? Narabibonye muri 81. None ubwo ujaza kuba katamutemye se? Oya, ntabwo yamutemye ahubwo ni maji. Nukuvuga ngo yadushizemo ubumaji abaje kuturoga ngo yaraturoze ngo turebe ibyo ashaka. Akenshi bitangaza by'abapagani ntabwo ari byo. Baroga babikurikira. Baroga bagukurikira ngo murebe ibyo ashaka. Mukabona ibyo bashaka gukora. Noneho mukishura. Noneho akabarongera bibirinduye mukareba uko mushaka. Mwareba uko mushaka mugasanga wa muntu ni muzima. Nari impari. Ubwo saho ngaho n'abatwaye ibitekerezo byanyu? Mbo rimwe na rimwe ashobora kubitwara ariko twavuye mu turi bazima ko twize tugatsinda se. Nicabora twara abapagani kuri twewe. Noneho rero nigira ngo nkubwire ngo ibitangaza by'abakristo by'abapagani akenshi abereka uko mureba atari byo
ahubwo mukareba uko ashaka kugira ngo mwemere igitangaza. Rero kuri kwizera kw'ibitangaza kuba mu itorero ko kuvuga ngo nanyura mu mazi sindigite, naca mu kiyaga sinibire, nasimbuka wenda naja mu giti ngasimbukira hasi singira icomba, uko kwizera bakwita kwizera ibitangaza. Petero yarabikoze. Yesu yabagezeho mu museke agendera hejuru y'amazi, ni Matayo 15. Agendera hejuru y'amazi, Petero aramubona aravuga ati Yesu ni wowe. Yesu ati ninjye. Niba ari wowe by'ukuri mbwira nanjye untegeke ngendere hejuru y'amazi. Yesu yaravuze ngo ngwino. Uribuka ko Petero yagendeye hejuru y'amazi. Birashoboka. Ariko arebye ubugari bw'inyanja, akamuntu kaba karaje. Abaribye yibiye kuko Yesu abera hose icyarimwe, yari kure ariko Yesu aramufasha. Ariko ari kure kubera hose icyarimwe baramufasha ati yemwe abafite kwizera guke niki cyatu byushidikanye. Ntiwari uri kugenda se ntibyari byemeye se iyo ukomerezaho. Noneho rero icyo ni igitangaza c'abakristo, ariko kenshi usanga ibyapagana ari byo byinshi kuko bo bize ubumaji bwo kugira hindura abantu ngo barebe uko bo bashaka atari byo. Izo mpamvu biba byinshi. Urabona turavuga tuti twarakijijwe, ariko urambwira ute ko Petero yazuye Dorokasi? Ibyakozwe n'intumwa 9:36 yaramuzuye pe, amugarurira abariraga ari muzima. Urabona Paulo yazuye utuko, ibyakozwe n'intumwa 20 hara ku murongo wa 7. Urambwira ute ko abantu bavuga ngo barasenga by'ukuri kandi ngo barakijijwe, baba ari miliyoni zirenge 3 bakaba batari basengera ubuntu ngo ave muri serikeye yagezemo? Ni ikibazo. Bazi kuja kuvuga ko nta bitangaza biri gukorwa mu itorero. Ndi kuvuga ngo ni ikibazo. Yesu imbaraga ashaka ko dukoresha tugeraho, ntabwo abantu bemeye kuzigeraho kuko zisaba kwirekura cyangwa bigasaba no kwigomwa. Ubwo ni gute wazigera izo mbaraga? Imbaraga za Kristo yanyuze mu mubabaro. Turi ku gakiza cyitwa agakiza. Gukorera agakiza. Yesu yanyuze mu mubabaro. Aratukwa, arakubitwa, arabambwa kubwo gucungura. Na yehara muri Petero ya mbere ibice 3:18 aravuga nkuko Kristo yababarijwe ibyaha byacu, niko n'umukiranutsi yarakwiriye kwemera kubabarizwa ibyaha by'abakiranirwa kugira ngo abashe kubayobora ku Mana. Abantu ntibashaka yanzira y'umubabaro kugira ngo Imana ibahe za mbaraga Kristo yarafite, kuko Imana yazihaye Petero, Imana iziha Paulo kuko yemeye guca muri wa mubabaro usa n'uwa Kristo. Paulo yari yishwe azira ubutumwa bwiza, Petero yabambwe nka Yesu. Urabona ko Imana yabemereye imbaraga zingana zimeze nk'iza Kristo, kandi byari biri mu isezerano muri Yohana ibice 14 umurongo wa 12 habango nukuri unyizera azakora imirimo yose nakoreye mu isi, ndetse azakora niyiruta kuko nja kwa Data. Urabona ko Petero na Paulo bayisohoje. Ni bande basenze hano inzu y'imbohe ikikingura? Ariko pazi bashaka kubwira ngo hano hirya hari amadini menshi bererwa basengera abantu bikubita hasi. Rwose arahari menshi tuba tunakujyana kuri televiziyo, abigisha cyangwa abayobozi b'amadini akaza gasanga yanabishyizeho n'imbago ngo yahagurukije abantu batagira ingano ziri hariya kuri televiziyo turi kuzibona, nigisha agaragaza ngo ibitangaza akora. Bashaka kubwira ati ntabwo ari byo bitangaza dushaka. Biriya byo kumvikana n'umuntu utarwaye ngo uzavuge ngo urakize, ntabwo ari byo dushaka. Urazishatse uvuga ngo babumvikanye n'abo bantu? Bandi kuvuga ngo niko babumvikanye. Ubu hari uburyo abantu bari kuva muri Tanzania bakaza kuvuga ubutumwa ari 3. Umwe akavuga ati wowe uzavuge ngo wavutse uremaye kugera ku myaka 25, nanje mvuge ngo ninjye wagusengeye uba muzima, nawe uzavuge ngo wari uhari. Bose ari byo bibazanye. Uzo ntawe uzava mu ndi. Ntihagire uva mu ndi kuko baragabana amafaranga. Abati uko mu ndebe uku nari ikirema ku myaka 25 niho Imana ikoze ibitangaza ikoresheje umukozi w'Imana uyu tiyaranzi, ariko nibwo mpagurutse. Ati nanje sinasengeraga abarwari ko Imana ikora igitangaza mbona ndamusengera yarakize. Undi ati nari impari nanje birantangaza. Ubwo none abantu bagasuka amafaranga. Ibi ntabwo ari byo kumvikana turimo. Igitari cyo kumvikana nuko umuntu yaba yageze muri serikeye bayipfundikiye, baba bagiye kumuherekeza bagiye i Rusororo cyangwa bagiye i Busanza, hakagira umuntu uvuga ati memuretse
ndumva hari ikimana imbwiye ndu hari ikimana ivuze memuretse abantu bose busanze abantu bose busanze abantu bose busanze abantu bose rusoro oya memuretse hari ikimana imbwiye ntabwo uyu muntu arataha ntabwo umuntu ni muzima ni muzima yaracasinziye ariko ni muzima mumushire hasi bagashira serikere hasi akarambura ikiganza ati Mana ndagusabye nari nzi kunyumva ariko nukugira ngo abantu baraha ngaba tuzengurutse bizere ko ariho watu nka Eliya na Yesu wa muntu akaba arahagurutsa avuye muri serikere icyo nicyo gitangaza icyo nico kitarimo cooperation kwizera kubitangaza nico oya nti ni ibitangaza nibyo noneho rero n'ukwizera kwa kabiri ariko ndi kuvuga ngo nico kitarimo cooperation numva kitarimo ubwumvikane hagati y'abari gukora ibitangaza naho abakiri bazima bombi babyumvikanaho wambwira ute kusengera birema bigahaguruka wasengera impumyi zikareba wasengera ibifamatwi bikumva bavuga ngo abantu bapfuye ni imirambo n'abantu 150 bagize impanuka y'imodoka y'indege cyangwa n'abantu 30 bagize impanuka y'imodoka bose ari abakirisa ari korale yagiye kuririmbira muri Tanzania nka yindi y'ubushize korale yari igiye kuririmbira muri Tanzania ifite abantu 37 noneho rero abakristo basigaye barenze 3,000,000 ntibavuge bati bose ntabwo ari abagenzi mureke tubanze tumenye uwo barashe wese ashingurwa uwakoze impanuka wese ashingurwa none nizihe mbaraga bagaragaza uretse zirazo kumvikana nyine abantu bavuga ngo barakiza badakize nizihe mbaraga za Kristo yasigiye abera zivuga ngo tuzagera ikirenge muce none se rya jambo ry'isero ruvuga ngo unyizera azakora imirimo nakoreye ku isi azakora niyiruta kuko njya kwa data ririhe ubwo ushatse kutubwira ngo kukwizera ntabwo hari se uko nibyo ndi kuvuga nti hasigaye imitwe gusa ni imitwe gusa ni imitwe none se ninde muntu wari wava hanze mu mahanga yagera mu Rwanda akavuga ati njewe nsengera abarwayi bagakira noneho bakamubwira bati ngaho noneho tuje kuri CHK niho hari abarwayi wishakira abarwayi mu rusengero kuko ikigaragaza abateka mutwe nuko asengera abarwayi mu rusengero kandi CHK ihari Rwa Faisal irahari Kanombe irahari Kinyinya irahari Kibagabaga irahari ntavuge ati ndasengera bikibagabaga cyangwa ndasengera abasehashika ntabwo abaje gusenga se nabarwayi ko ari bazima nubwo abantu bose barwaye nibyo hari urwaye inkorora hari urwaye umutima ariko abaje gusenga baracigenza ariko hari abantu bamaze imyaka 2 muri CHK bananiwe kuva mu hariye ntavuge ngo muhanjane n'abahazi ntibavuge bati witeke imitwe mu bazima ngwino tukujana abarwayi bari utwereke nkuko Yesu yabikoraga niko zagenzaga ngo tugiye gusengera abarwayi ukabivugira mu rusengero uzi ko abantu bafite uzi ko Kibagabaga yuzuye uzi ko Masori hari uzi ko Kinyinya imeze kuriya ugasaba gusengera abarwayi mu rusengero ntabwo ari faze twagiye ku kagatatu oya sindavuga kwizera noneho kukiza kubisoza ubwo ni cya gatatu nyine shaka na turi ku cya gatatu kwizera turi ku cya kabiri turi ku cya gatatu hari kwizera no gutsindishirizwa agakiza no gutsindishirizwa agakiza noneho n'ubuntu twakarangije agakiza no kwizera ndavuga kwizera utu tuntu turi kwiga mu kwizera tugiye kugera ku ka gatatu kwizera noneho gukiza kutanyuriye no atari ngombwa ngo guce kubitangaza byaba cyangwa ntibibi ariko umuntu ashobora kwizera adakoze igitangaza kandi akabona ubugingo buhoraho kuko Imana yakunze abari mwisi byatumye itanga umwana w'ikine kugira ngo uwizera wese ntabwo bavuze ngo kugira ngo ukoze ibitangaza wese kuko igitangaza ni impano kandi itaragenewe bose uwizera ni ukwemera ko Yesu gusa yabambwe akikorera ibyaha by'abari mwisi kugira ngo tubashe gucungurwa akitamba rimwe kugira ngo tuba abana b'Imana hariya rero mu biri Yohana igice ca 1 umurongo wa 12 haravuga ngo yaje mu bye ariko abe ntibamwemera ariko abamwemeye bose bakizera izina rye abo niyo abaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana ntabwo ari abakoze ibitangaza byanze bikunze ahubwo nabemeye ko Yesu yabambwe ku bwabo uko no kwizera gukiza babyita foi naturelle akafwa miraculeze turangije akabona foi salvatrice ariyo kuvuza aho ngaho kwizera busanzwe
kwizera ibitangaza, kwizera gukiza. Nakubwiye ko n'abapagani nabo bakora ibitangaza, nizo mpamvu kwizera ibitangaza kudahagije hatari haza kwizera gukiza. nuko rero none urabivugaho iki? jewe icyo mvuga ni iyo tuvuga ngo Petero yazuye Dorokasi, tukavuga ngo Paulo yazuye Utuko, nta bandi bakristo babayeho nyuma yabo kandi ari bo n'uyu munsi turi kuvuga. Nibyo turi kwa none se tuzaturaja kuvuga ngo Petero yazuye Dorokasi, kuki tutavuga ngo hani Remera hari uwabikoze cyangwa hari ya Nyarugenge azura umuntu wari uri muri serikeye biragaragara. Maze abakurikira Ayaroni ni benshi, reka turebe ko hari uzaza avuga ati ngewe naramuzuye. Nabivuga ariko ataruka kubivuga babivuga, ariko kubikora ahubwo nabikore abantu babibone. Umuntu araza yava muri Kongo ati ngewe ndi muri Kongo nari gitangaza nagenderaga hejuru y'amazi. Ese Rwanda nta mazi igira ngo nayo utwereke? Umuntu ati nazuraga bapfuye ndi mu Burundi. Ese Rwanda ntigira abapfa? Ugasanga ni imitwe gusa bateka, ariko mu by'ukuri intumwa Petero na Paulo nibo tucishingikirizaho na n'uyu munsi. Twikomereze tujye kuri ka gatatu kavuga kwizera gukiza. Kwizera gukiza niko navuze, kutareba igitangaza. Ko kwizera Yesu Kristo nyine ko yabambwe. Aho nashaka ko watinda cyane, kuko uko niko kwizera gukomeye, kandi yose kwiriye kuba yakwakira, gutuma n'abadakora ibitangaza babona ubugingo buhoraho. Kuko Yesu avuga ngo kugira ngo uwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho, to yavuze ngo nukora ibitangaza. Oya. None uko kwizera urakubwira guta abantu kugira ngo babashe kurokoka? Nukuvuga ngo kwemera ko ari umunyabyaha ni ibintu bine biba bisabwa kugira ngo utsindishirizwe no kwizera kwawe, none uzabona ubugingo buhoraho. Icyambere, wemera ko uri umunyabyaha. Aho waba uri hose wakwibwira gufite imirimo myiza, ariko emera. Icya kabiri, ukemera ko Yesu yabambwe ariko ari umuziranenge. Icya gatatu, ukatuza akanwa kawe ukavuga uti Mana koko ni umunyabyaha, kuko mu Baroma ibice 19 haravuga ngo ni watuza akanwa kawe ko Yesu Kristo ari umwami, kandi ukizera mu mutima wawe ko Imana yamuzuye mu bapfuye uzakizwa. Icya kane, ukizera umuzuko w'abera. Byabaye ku mwambuzi muri babiri babambanywe na Yesu. Ubwo yavugaga ngo uvuze nabi, abwira mugenzi we ngo ntabwo uri mu rubanza rumwe n'urwe, kuko twe twibye twarishe nico tuzira, ariko uyu ko atakoze nk'ibyacu kutabaje icazira. Aravuga ati twe tubambwe kuko tubikwiye, ariko tubambarwe n'utabikwiye. Urumva yemeye ko ari umunyabyaha, yemera ko Kristo ari umuziranenge. Icya kabiri noneho urumva yemeye ko ari umunyabyaha, icya kabiri yemeye ko Kristo ari umuziranenge, ko avuze ngo kuki tubambarwe n'uwo tutakoze icyaha hamwe. Avuga ngo iki rero mwamuzanyuke. Icya gatatu, abivugisha akanwa adatumye umuntu, ahita yizera umuzuko. Noneho icya kane, ahita yizera umuzuko. Bari babambwe bose, yaba Yesu yaba bo babiri, bari babambwe bose. Noneho rero aravuga ngo jewe rata uzanyibuke nugaruka mu bwami bwawe. Yabwiwe n'iki ko Yesu azagaruka mu bwami bwe kandi agiye kubambwa agahambwa? Ubwo n'ukuvanga ahise yizera umuzuko. Ahise yizera umuzuko ko hari. Ni ibintu bine bituma umuntu atsindishirizwa akabona ubugingo buhoraho. Kwemera kuri umunyabyaha ni icyambere, yarabyemera avuga ngo tuzira ico twakoze. Kabiri, kwemera ko Yesu ari umuziranenge, ko yavuze ngo kuki tubambanwe n'uto tutakoranye icyaha. Gatatu, yatuje akanwa karabyivugira ntawe ubimuvugiye. Kane, yemera ko Yesu azagaruka mu bwami bwe kandi bagiye gupfa. Nuvuga ngo yizeye ko nubwo bapfuye babambwe, ariko Yesu azazuka akagaruka. Ubwo nibyo bwiye abadukurikiye bose. Nibyo mbwiye abadukurikiye ngo bakira ibyo bintu bine. Wemere ko uri umunyabyaha, wemere ko Kristo wabambwe ari umuziranenge, watuza akanwa kawe bihamye imbere y'abantu n'imbere y'Imana, kandi wizere kugaruka kwa Yesu kuko yazutse. Pase, reka dusoreze kuri iyi ngingo, hanyuma twongere tuzasubukure ikindi gihe nanone. Mu gusoza rero, kugira ngo dusengere, watanga adresse zawe. Adresse zanjye ni Pasteur Mpazibirego Pierre,
nimero ya telefone ya WhatsApp dukoreraho kuri Channel Gusenga Everyday ni 0786696620. Nongere nsubiremo 0786696620. Naho igendanwa ni 0783407035. Imana ibaho umugisha kubakurikiye ubutumwa bwiza, abashaka gukurikirana inyigisho za buri munsi zitangwa, zaba za doctrine, zaba ubuhanuzi, zaba iz'igitabo cy'ibyahishuwe na Daniel kuri Channel Gusenga Everyday dukora buri munsi. Nuko duhamagara kuri iyo nimero tuvuze 0786696620. Murakoze. Ni Pasteur Mpazi Birego Pierre. Ya mwadusengera. Mana turagushimiye, turaguhimbaje data wa twese uri mu ijuru. Uri Imana ikomeye, wemera ko ubutumwa bwiza bugera ku bantu bose. Natwe waraduhamagaye kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza, duhindura abantu bose kuba bigishwa mu mahanga yose. Turakwemere, natwe twemera umuhamagaro kwamamaza ubutumwa bwiza hirya no hino. Ababwumva uyu munsi wa none, abari mu Rwanda, abari mu Burundi, abari mu bihugu bitandukanye byo mu mahanga, abumva ijambo rye barushaho guhindurwa naryo. Kandi nk'uko isezerano rivuga, ubwo Paulo yabwiraga Timoteyo ngo ibyo wanyumvanye imbere bahamya benshi uje ubigeza ku bantu bo kwizerwa babasha kubigeza ku bandi. Natwe turasaba ngo abumvise ubutumwa bwiza bwa none bahindurwe nabwo, ariko be kurekera aho babigeze ku bandi, kugira ngo abantu bose mu mahanga yose abantu bagana inzira ya Yesu maze bakizwe mu izina rya Yesu Kristo. Amena. Reka tugushimire shuti mwene data warubanye natwe muri uyu mwanya ukurikira ubutumwa bwiza. Imana iguha umugisha kandi utugiriye neza, nawe wigirira neza, nuko wafatanya natwe kwagura ubwami bw'Imana, utera inkunga umurimo w'Imana wo gusharinga ubutumwa bwiza hirya no hino, ngo ubwami bw'Imana bugere kuri bose, abantu barusheho kwizera, bakire gutsindishirizwa kuri muri Yesu Kristo. Ukomeze kugira ibihe byiza. Ikiganiro nakagaruka. Yesu nifuza kubimishurira.